abavandimwe muteze amatwi Radio Maria Rwanda twongeye kubasuhuza mwaramutse Kristo Yesu akuzwe kuri uyu munsi nkuko bimenyerewe ni umwanya w'ikiganiro cya komisiyo y'ubutabera n'amahoro kuri uyu wa gatandatu usoza ukwezi kwa kabiri turifatanya na komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diyoseze ya Nyundo akarere k'ubutumwa ka Gisenyi ari nabwo tugiye kutega amatwi umutumirwa wacu muri kumwe na Twahirwa Jean akaba umukozi wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diyoseze ya Nyundo nk'umuhuza bikorwa mu karere k'ubutumwa ka Gisenyi. Umutumirwa wacu ndagira ngo tumutege amatwi maze abanze atwibwire kugira ngo tuganire tumaze kumumenya. Padiri ni karibu mu kiganiro cya komisiyo y'ubutabera n'amahoro, murabanza kutwibwira. Murakoze, nitwa Padiri Jean Paul Rutakisha, nkaba ndi umuyobozi wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro muri diyoseze ya Nyundo mu karere k'ubugizabutumwa ka Gisenyi. Turagushimiye Padiri ku kiganiro mwemeye kugirana na Radio Maria Rwanda. Twifuzaga kubanza kumenya komisiyo y'ubutabera n'amahoro mu icamake. Murakoze, komisiyo y'ubutabera n'amahoro muri diyoseze ya Nyundo ni imwe muri za komisiyo zikorera muri diyoseze ya Nyundo. Tukaba tufite biro hano muri zone pastorale ya Gisenyi cyangwa se akarere k'ubugizabutumwa ka Gisenyi kagizwe na paruwase 18, ariko tukagira n'ibindi biro bya komisiyo y'ubutabera n'amahoro mu karere k'ubugizabutumwa ka Kibuye kagizwe n'amaparuwasi 11, kuko diyoseze yacu ifite paruwasi 29 muri rusange. Yego, murakoze. Muri izo paruwasi se hose habonimo komisiyo y'ubutabera n'amahoro? Nibyo koko, muri izo paruwasi zose uko ari 29 komisiyo y'ubutabera n'amahoro irakora, kuko dufitemo inzego zose zayo kuva ku rwego rw'umuryango remezo mu nama muri centrale ndetse no ku rwego rwa paruwase. Aho hose komisiyo y'ubutabera n'amahoro irakora neza. Yego, niba komisiyo ikora neza, ese ni izihe nshingano zayo? Inshingano za komisiyo y'ubutabera n'amahoro nk'uko tunazihabwa n'ubuyobozi bwa Kiliziya ni mbere na mbere iyogeza butumwa ry'uburenganzira bw'ikiremwa muntu, kuko ari ubwo butumwa bw'ibanze, ariko ibyo tukanabifatanya n'ibindi bikorwa bijyanye cyane cyane no kwigisha inyigisho no gutanga inyigisho mboneza mubano za Kiliziya, byo twita mu Gifaransa enseignement social de l'Église. Tukagira nanone n'ibindi bikorwa bijyanye n'uburenganzira bwa muntu, guharanira ubutabera, amahoro, iterambere, kuko nkuko na Papa Paul wa gatandatu bivuga, amahoro n'iterambere ntibitandukana. Ibyo bikanajyana na none no kureba ibijyanye no gukemura amakimbirane, duharanira ubusabane no kubana neza hagati y'abantu. Hakaba kandi no gutoza abantu ibijyanye no gucunga neza umutungo, haba mu bashakanye, mu ngo. Hari kandi n'ibindi bikorwa bijyanye no gufasha abantu mu kwiyunga, gusaba imbabazi no kuzitanga, cyane cyane ko mu gihugu cyacu twagize igihe kirekire cyo guharanira ubumwe n'ubwiyunge nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ibyo byose komisiyo y'ubutabera n'amahoro bigiramo uruhare, kandi na n'ubu ngubu turakomeza kufasha igihugu mu kubaka ubumwe n'ubudaheranwa by'abanyarwanda. Nkuko mwari mumaze kubivuga, bimwe muri ibyo bikorwa bigaragara koko muri komisiyo y'ubutabera n'amahoro muri diyoseze ya Nyundo, ese mwaduha mu nshamake ibyo bikorwa ibyo ari byo mu buryo bufatika kugira ngo n'abantu babyumve umusanzu komisiyo y'ubutabera n'amahoro utanga mu rwego rw'igihugu? Nibyo bikorwa bifatika byo ni byinshi. Kuva mu 1997 ubwo komisiyo y'ubutabera n'amahoro diyoseze ya Nyundo yatangiraga
nyuma imyaka itatu tuvuye mu icuraburindi rya genocide yakorewe abatutsi habanje mbere na mbere kusura abakristo icyo gihe twari turi no mu bihe bikomeye cyane bya sinode aho twagombaga kwicaza abakristo bose muri gacaca nyirisitu igihe cya sinode bakazirikana mbere na mbere kubyabaye muri iki gihugu cyacu muri ayo mateka mabi cyane cyane ikibazo cy'ironda bwoko byari cyagaragaye cyanadujyanye mu icuraburindi rya genocide hanyuma diocese ya Nyundo muri komisiyo y'ubutabera n'amahoro tukareba uko twakunga umuryango wa Rwanda wari waracitsemo ibice birumvikana kubera ivangura n'ibindi bibazo tukakora ku buryo abakristo bigishwa ibijyanye n'amategeko ibijyanye n'uburenganzira bwabo habaye amahugurwa menshi yo kugira ngo abakangurambaga b'ubutabera n'amahoro badufashe mu maparuwasi atandukanye kugira ngo himakazwe kuko uwo muco w'ubutabera n'amahoro usibye n'ibyo diocese yacu ya Nyundo yagiye igira n'ibindi bikorwa byiza bitanga umusanzu umwe n'ubwiyunge mu gufasha abahungabanyijwe ni byari byabaye mu gihugu cyacu genocide yakorewe abatutsi yatumye imitima myinshi ishegishwa bakaba barafashe umwanya nabo bakazirikana ku rugendo runyine rw'umwe n'ubwiyunge cyane cyane ko basabwaga gutanga imbabazi ibyo bikanajyana nanone no kuhura n'ababiciye n'ababagiriye nabi muri mu magororero kugira ngo nabo batangire urwo rugendo rwo gusaba imbabazi ibyo byose komisiyo y'ubutabera n'amahoro ibijyamo kandi na n'ubu ngubu turacyakomeza gutanga uwo musanzu hari kandi no kusohora inyandiko zifasha abakristo kumva mbere na mbere inyigisho za kiliziya ku bijyanye no guharanira ubutabera n'amahoro arizo inyigisho nyine twita inyigisho mbonezamubano cyangwa se enseignement social de l'église mu rurimi rw'igifaransa zashyizwe mu kinyarwanda ku buryo abakristo bamenya icyo ubuyobozi bwa kiliziya bubasaba kandi izo nyigisho zikabafasha kugira ngo no mu butumwa bwabo aho bari hirya no hino maparuwase mu guharanira kunga abantu kubafasha kubana neza byose babe bafite aho bahera muri izo nyigisho kiliziya basaba gukurikiza. Ese muri ibyo bitabo komisiyo y'ubutabera n'amahoro yaba yarashoboye gushyira mu ndimi zacu twumva mu rurimi rw'ikinyarwanda haba hari nko nka zingahe ese zaba zidufasha kubiki? Nibyo bitabo byo ni byinshi byahinduwe mu kinyarwanda ndahera mbere na mbere ku nyandiko ikomeye cyane y'inama nkuru ya kiliziya Konsili Vatikani ya kabiri izwi cyane Gaudium et Spes cyangwa se inyandiko ivuga ku ruhare rwa kiliziya mu gufatanya n'abantu mu bihe barimo kwishimana n'abishimye kubabarana n'ababaye nkuko n'upari umutagatifu abitubwira. Icyo gitabo kikatubwira ko kiliziya yita cyane ku mibereho ya muntu ku buryo ibyishimo bya muntu nibyo byishimo bya kiliziya akababaro ke imihangayiko ye n'ibindi byose byahungabanya ubuzima bwe ibyo bikaba bihangayikishije kiliziya. Iyo niyo nyandiko navuga twahereho muri komisiyo y'ubutabera n'amahoro itangirira izindi ariko na nyuma yaho twagize izindi nyandiko z'abapapa batandukanye harimo inyandiko ya Papa Paul wa gatandatu ivuga ko mahoro ku batuye isi Pace Militaris mu kilatini ishyirwa mu kinyarwanda. Hari inyandiko ya Papa Yohani wa 23 aho atubwira nyine ibijyanye n'amajyambere guhuza amajyambere n'amahoro ukabona ibyo nabyo byarafashije abakristo kugira ngo biteze imbere. Hari inyandiko ya Papa Yohani Paul wa kabiri mutagatifu Yohani Paul wa kabiri yanditse ku buzima evangeli y'ubuzima evangeli y'umuvite igaruka cyane cyane ku bibazo byose bishobora kubangamira ubuzima bwa muntu kuva avutse kuva agisamwa kugeza apfuye. Hari kandi n'ibyavuba hanga duherutse kusohora harimo Fratelli Tutti ya Papa Paul wa gatanu na Francisco Papa Francisco iyo Fratelli Tutti yo ni ubuvandimwe n'ubucuti mu bantu bose batuye isi nta mupaka
akabari iyo duheruka kusohora ariko tunateganya no kureba n'izindi nyandiko z'inyigisho za Papa Francisco cyane cyane yitwa Laudate Deum ivuga ku bijyanye n'ibazo bihangayikishije isi muri iyi minsi by'imihindagurikire y'ikirere ndetse no kubungabunga ibidukikije. Ese Padiri, mwari mugarutse ku gitabo cya Papa Francisco aho avuga uvandimwe n'ubucuti, ese icyo gitabo cyaba kidufasha kugira ngo cyaba gifasha gute kugira ngo ibijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge bibe byabasha kugerwaho? Murakoze cyane. Iyi nyandiko Fratelli Tutti cyangwa urwandiko rwa Papa Francisco rushishikaza abantu batwisi bose kumva ko ari abavandimwe, kiradufasha rwose kwinjira muri gahunda n'ubundi umwe n'ubwiyunge, kuko yurebye inyigisho iri muri iyi nyandiko aho tubona cyane cyane ingingo yita ubuvandimwe butagira umupaka, atwereka ko umuvandimwe wawe atari umuntu musangiye gusa isano, musangiye ubwoko, musangiye akarere cyangwa se indi sano yari yose, ahubwo ni umuntu uwo ari we wese ukeneye ubufasha bwacu n'umuvandimwe wacu. Ukumva rero binahwanye rwose na gahunda igihugu cyacu kirimo ya Ndi Umunyarwanda, kuko Ndi Umunyarwanda nayo itubwira ko kuba turi Abanyarwanda, kuba dusangiye igihugu kimwe, ingobyi duhetse u Rwanda rwacu, twese turi abavandimwe, kandi ntawukwiriye kureba undi mugenzi we haba mu bwoko cyangwa se mu yindi ndorerwamo iyo ariyo yose. Ubwo rero urabyumva neza ko inyandiko ya Papa Francisco Fratelli Tutti cyangwa se ubuvandimwe bw'abatuye isi bose nanone ari kimwe rwose n'inzira twiyemeje yo kuba abavandimwe twese tutarebye ubwoko cyangwa se inkomoko y'ubuntu. Murakoze, ndumva ari ibikorwa bikomeye kandi bishishikariza koko abantu kongera kubana. Ese kugira ngo ibyo bintu byose bigerwe, ibyo bitabo byose bibe byasohoka, mu bishobozwa niki? Ese niki nibande babatera inkunga kugira ngo ibyo byose bibe byashoboka? Nibyo, ntago twagera kuri ibi byose narondoye tudafite ubushobozi. Dufite abaterankunga dufatanya muri ubu butumwa bwa Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro, cyane cyane kuri ibi nari maze kuvuga byo gushyira mu rurimi rw'Ikinyarwanda ubutumwa ndetse n'inzandiko z'abashumba ba Kiliziya. Umuterankunga w'ibanze kuva kera na kare ni umuryango wa Trocaire, ni umuryango wo muri Irlande mu Burayi bw'Amajyaruguru, aho rwose badufasha gushyira mu bikorwa ubutumwa Kiliziya yahaye Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro yo gusakaza inyigisho mbonezamubano mu batuye isi bose, ku buryo bw'umwihariko rero mu gihugu cyacu. Tukaba dushimira umuryango Trocaire wagiye udufasha, kandi na n'ubu kwari udufasha gushyira izo nyigisho mbonezamubano mu rurimi rwumvwa n'Abanyarwanda bose. Ariko si Trocaire gusa, twagiye dufatanya n'ubundi n'abandi baterankunga. Hari abagiye badufasha kuva kera na n'uba kidufasha, navuga ko no muri iyi minsi dufite rwose amahirwe yo kuba n'umuryango w'ibihugu by'Iburayi, Union Européenne, nabo badufashije kugira ngo duharanire cyangwa se turebe abafite ubumuga kugira ngo badahezwa muri bwa burenganzira bwabo. Umushinga witwa Agaciro Kacu Uburenganzira Bwacu tufatanya na Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro ya Diyosezi ya Cyangugu ndetse n'ibigo bindi bifite abana bafite ubumuga nka Centre Izere yo muri Diyosezi ya Byumba ndetse n'ikigo cy'Abihayimana ba Mutagatifu Francisco Assisi i Rusizi. Ibyo byose tubifashijwemo n'umuryango Noyau de Paix dukorana bya hafi kugira ngo dushyire mu bikorwa uwo mushinga. Hari n'abandi baterankunga birumvikana, ntabwo twakwibagirwa umuryango Kafod watera inkunga Komisiyo yacu muri programme cyane cyane yo gusana imitima, yo gufasha abantu bahuye n'ihungabana inyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo twakwibagirwa inkunga twagiye duterwa
n'imiryango itandukanye harimo na komisiyo y'umwe n'ubwiyunge ubu twavuga ko izo nchingano zahawe minubumwe idufasha nayo kugira ngo komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diocese yacu ifashe abanyarwanda mu rugendo rw'ubumwe n'ubudaheranwa ariko n'igihe cyo kwibuka tugafatanya n'uturere n'izindi nzego z'igihugu kugira ngo izo nchingano tuzuzuze. Koze mwari mumaze kuvuga ati Union Européenne hari inkunga ya Tete Diocese ya Nyundo uvuga mugaruka cyane kubijyanye n'abafite ubumuga ese uwo mushinga uteye ute uzakorera hehe bizagenda bite murakoze no mushinga koko uzadufasha mbere na mbere mu maparuwasi atandukanye kureba abafite ubumuga ibyo bakeneye ariko cyane cyane ubumuga bw'ingingo kuko hari n'indi miryango yita ku bafite ubumuga ku bundi buryo muri diocese yacu rero tukaba tuzakorera n'ubundi mu turere dutatu dusanzwe dukoreramo hari akarere ka Rubavu hari akarere ka Ngororero imirenge yose y'utwo turere ndetse n'imirenge igera ku 9 dukoreramo mu karere ka Nyabihu akaba ari umushinga rero wibanda birumvikana ku burenganzira bw'abantu bafite ubumuga tunagamije mbere na mbere kubamenya kumenya ibibazo bafite ariko no kubafasha mu buzima baba abakeneye inyunganizi insimburangingo inyunganirangingo abakeneye gufashwa mu burezi abafite ubumuga bukeneye ko bajya kwivuza mu bitaro cyangwa se mu bigo bitandukanye bibitaho yaba Rilima cyangwa se Gatagara mbega uzaba ari umushinga rwose ufite ubwo buryo bw'umwihariko bwo gufasha abafite ubumuga bw'ingingo kugira ngo nabo tuharanire bwa burenganzira bwabo akenshi bavutwa kubera kuba nyine bafite ubumuga. Mwagarutse cyane ku uwo muryango nyine w'ibihugu by'Uburayi ariko munagaruka ku Rinoyo de Paix isoko ry'amahoro ese bo muzakorana mute ndetse na diocese ya Cyangugu nkuko mwabivuze nibyo Rinoyo de Paix umuryango nyarwanda twari dusanzwe n'ubundi turi mu rugaga rumwe nabo bakaba aribo kubufatanye nyine na komisiyo zombi ya Cyangugu ni ya Nyundo twarakoze uwo mushinga byo bifuzaga tubaha ibitekerezo nk'abantu begereye abo bantu bafite ubumuga tukabaha amakuru ariko nibo bazaba basa nkaho barimo kugenzura uko umushinga ushyirwa mu bikorwa ndetse no gukurikirana umunsi ku wundi. Izindi komisiyo navuze dufatanyije cyane cyane nk'iyo ya diocese ya Cyangugu nabo nukureba noneho mu nzego dufite zaba paruwasi cyangwa se mu mirenge abo bantu kubanza kumenya aho bari kumenya ibibazo bafite kumenya ubufasha bakeneye bityo tukabunganira ariko tumaze no kubamenya no kumenya ibibazo bafite bijyanye nyine n'ubumuga tukaba rero tuzifashisha inzego zose haba ku rwego rwa leta tuzifashisha imirenge ariko no mu maparuwasi tuzadufite abakangurambaga bacu badufasha kugira ngo tumenye amakuru kandi nabo bafite ubumuga nabo tubafashe. Ese ni ibiki tuzabafashamo cyane cyane kugira ngo binumvikane abantu basobanukirwe ni iki kigiye gukorwa kugira ngo abo bafite ubumuga ese nabahe mwigeze kugaruka kumuvuga muti nabafite ubumuga bw'ingingo ese ni mu bihe byiciro ni kuva kuwuhe mwaka kugera kuwuhe mwaka nibyo koko abafite ubumuga bari mu byiciro bitandukanye nkuko nabivuze tukaba tuzibanda ku bafite ubumuga bw'ingingo ariko ku bijyanye n'imyaka
tuzareba nanone guhera abana barimo birumvikana ariko n'urubyiruko kuburyo ariko nanone tutakabya ngo wenda turenge imyaka 25 hagataho tuzaba tugeze nibura ku bantu benshi uko mbyumva kandi hari inyunganizi nyinshi zizatangwa kuko harimo n'abagomba gufashwa mu buzima bwabo kugira ngo kwa kuba bafite ubumuga ntibabuze n'uburenganzira bwabo bwabo bwo kwiga bwabo bwo kwivuza bwabo bwo kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu kuko tuzafasha n'imiryango bakomokamo kugira ngo nayo igire amatsinda bizigamire baniyubake bityo wa umuryango ufite umwana cyangwa se abana bafite ubumuga nawo uharanire kwiteza imbere ntibahezwe mu iterambere ry'igihugu. Ubusanzwe usanga abanyarwanda iyo hagize ikibazo cy'uko havuka ufite ubumuga atereranwa cyangwa se ahezwa, ese komisiyo y'ubutabera n'amahoro noneho ni iki zakora muri urwo rwego? Komisiyo y'ubutabera n'amahoro nk'urwego n'ubundi rushinzwe guharanira uburenganzira bwa muntu, tuzibanda cyane cyane kuri abo ngabo baba bana urubyiruko bagizwe nkaho ntacyo bamaze, kuko no mu Kinyarwanda koko nk'uko bivuze umwana ufite ubumuga hari gihe bataramugaragaza bakamuhisha bavuga ko ari kimuga biganisha mu kumutesha agaciro ko kuba ari umuntu. Tukaba rero tugomba mbere na mbere kugaragaza ko ufite ubumuga ni umuntu nk'abandi arashoboye ntacyo atageraho turamutse tumufashije. Ibimubangamira byose muri iyo nzira yo kwiyubaka tugomba natwe kubirwanya. Ndashaka kuvuga nk'ihezwa bakorerwa cyane cyane mu burezi, tuzibanda ko abafite ubumuga bahabwa ubwo burenganzira bwo kwiga nk'abandi bana, akajya mu ishuri nk'abandi bana, agakurikira amasomo nk'abandi bana, ntakomeze kubuzwa ubwo burenganzira. Hari kandi n'abahera mu nzu kubera ko babuze ubufasha mu kwivuza, mu kugorora ingingo, mu kubona insimburangingo cyangwa se inyunganirangingo. Ibyo nabyo tuzabyitaho kuko muri ubwo bufasha twahawe harimo no kubagurira ibyo byose bakeneye. Nkumva icyo nacyo kizaba ikimenyetso cy'uko bafite uburenganzira nabo nk'ubwo abandi bwo guseruka bakajya aho abandi bagera, bakajya aho buri muntu wese ashobora kugera tubafashije nyine bahawe ibyo bikoresho bibunganira. Ntitwibagirwe nanone n'uburenganzira bwabo mu kuba bakwidagadura, ubwo ndashaka kuvuga siporo, imikino, kuko bafite ubumuga nabo bashobora gukora siporo, bashobora kujya mu mikino hamwe n'abandi. Ibyo nabyo tuzabyitaho kugira ngo nabo bidagadure bisanzure kandi ubwo burenganzira ntibabuvutswe. Hari n'imiryango yabo navuze nayo tugomba kwitaho kugira ngo bumve ko kubyara umwana ufite ubumuga atari ishyano, ko ahubwo ari umwana nk'abandi, kandi bakaba bafite ishema ryo kuba uwo mwana ashobora no kubagirira akamaro. Akaba ari nayo mpamvu nyine tuzabatera inkunga ababyeyi kugira ngo nabo ubwabo bumve ko kuba bafite abana bafite ubumuga bitavuga ko bagomba guhera mu bukene cyangwa se utungwa no gusabiriza. Nibyo koko ibyo byose birumvikana. Ese noneho nka Kiliziya uravugira komisiyo y'ubutabera n'amahoro, ariko tuzi ko hari izindi nzego, mu mikoranire iyo murabona bizagenda bite? Navuga ko mu mikoranire ya komisiyo y'ubutabera n'amahoro n'izindi nzego byanze bikunze tugomba kwifashisha inzego zibanze, kuko inzego zibanze ni inzego z'ubuyobozi bwite bwa leta, ntacyo twakora tudafatanyije. Niyo mpamvu navuze ko mu murenge tugomba gukorana cyane cyane n'abashinzwe imibereho myiza y'abaturage, mu kagari nuko, ndetse tukarifashisha n'izindi nzego zisanzweho za leta zishinzwe abafite ubumuga, uko buri karere gafite urwo rwego ndetse no mu kagari kugera ndetse no mu mudugudu. Ibyo bizadufasha kumva ko twese tutahiriza umugozi umwe, ariko hari n'indi miryango nayo tutazabura gukorana nayo, kuko hari umuryango
witwa Nidoro ukora ubuvugizi ugafasha abafite ubumuga biri namahire yuko uwo muryango wa Nidoro nawo uri mu baterankunga ba Caritas ya Diocese ya Nyundo ubwo urumva ko tuzanakorana no muri uyu mushinga hari kandi n'inzego navugaga za Kiliziya kuko komisiyo bitare na mahoro ntagukora yonyine ikorana n'inzego za Kiliziya mu paruwase mu masantrale mu nama na sikirisare ndetse no muryango remezo abo bose mbega tuzakorana nabo kugira ngo hatagira rwose umuntu uhezwa mu gushyira mu bikorwa uyu mushinga twataye mu inkunga y'ibihugu by'umwe bw'Iburayi. Murakoze cyane Padiri. Ndatekereza ko mu gihe komisiyo imaze ikora mwavuze ko nyuma y'icyenda na karindwi nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi aribwo komisiyo yongeye kuvugurura ibikorwa byayo kuva icyo gihe kugeza uyu munsi ni nk'iki mwamwishimira kimaze kugerwaho cyane cyane kiganisha ku kubanisha abanyarwanda kubera ko bari baracitsemo ibice bari barahuye n'akari akaga gakomeye mwigeze kuvuga gufasha abantu kwisana mitima ariko niki mwishimira muri cyo gihe cyose komisiyo y'ubutabera n'amahoro iri wikora cyo ni kibazo cyiza cyane kuko mu rugendo turimo rw'umwe n'ubwiyunge tukaba ndetse twegereje n'isabukuru y'imyaka 30 igihugu cyacu kivuye mu curaburi rya genocide yakorewe Abatutsi. Kiliziya muri rusange yatanze umusanzu wayo ariko iyo bigeze kuri komisiyo y'ubutabera n'amahoro byo birumvikana rero tugomba kugira umwihariko. Umwihariko wacu muri urwo rugendo rw'imyaka 30 dusana imitima yashegeshwe na genocide yakorewe Abatutsi twafatanyije n'inzego zitandukanye haba inzego bwite za leta haba inzego za Kiliziya kugira ngo twongere dusane umuryango nyarwanda umuryango nyarwanda wari waracitse mu bice twongere twunge abanyarwanda babe umwe babe koko umwe nkuko n'intego ya diocese yacu ya Nyundo bivuga ubukristo bugomba kutubyarira ubuvandimwe nyabwo n'insanganyamatsiko usanga hirya no hino muri Kiliziya z'amaparuwasi ya diocese ya Nyundo ariko komisiyo y'ubutabera n'amahoro yashimangiye cyane iyo ntego ibanisha abakristo n'abandi bose bafite rwose uruhare mu kunga abanyarwanda kugira ngo tugere ku bumwe n'ubwiyunge bushimishije. Turishimira rero ko byagezweho nubwo se bikiri urugendo ariko nibura nta muntu wavuga ko akirebera mugenzi we mu moko cyangwa se mu karere akomokamo. Oya, tufite amahirwe yo kuba turi umuryango w'abanyarwanda tukaba twese nta muntu ufite icyo yavuga afite yihariye kurusha undi uburenganzira turabunganya. Ubu ngubu umuntu ajya mu gihugu aho ashaka hose nta umutangira. Ndahamya rero ko umusanzu komisiyo y'ubutabera n'amahoro yatanze muri urugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge ushimishije ndetse n'ibipimo bintu bumwe igigaragaza bigera kuri birenga 90% bigaragaza ko natwe dufitemo uruhare kuko ni urugendo dufatanyije twese. Ikindi nuko muri kwa gufasha abantu mu kwibuka genocide yakorewe Abatutsi buri mwaka tugira uruhare mu gutanga ibiganiro bitegurira abanyarwanda kwibuka tugakora n'ibiganiro bisaba nanone abanyarwanda gukanguka tukaba maso abantu bakirinda icyaha kiganisha ku irondakoko ku irondabwoko hari ndetse n'imvugo cyangwa se n'ibindi bikorwa bipfobya cyangwa se bihagana genocide. Ibyo nabyo komisiyo y'ubutabera n'amahoro ifata umwanya igakora ku buryo ikangurira abantu kutasesereza abandi cyane kudatoneka abacitse ku icumu haba nziko. Ndetse no muri uyu mwaka tujye kwibuka ku 30 hari igikorwa rwose komisiyo z'ubutabera n'amahoro mu madiocese tuzahuriraho twese ari nacyo cy'ubukangurambaga tugiye gutangira mu kwezi kwa gatatu
ndetse n'ukwezi kwa kane dusaba abanyarwanda kwitegura kwibuka ku nshuro ya 30 birinda ikintu cyari cyo cyose cyadusubiza inyuma haba mu guhangana n'ipfobya n'ihakana rya genocide n'andi magambo asesereza cyangwa se andi magambo abiba inzangano n'amacakubiri. Murakoze cyane Padiri kuri uyu mwanya maduhaye. Ese mu gusoza iki kiganiro mwumva hari ikindi mwakongeraho kugira ngo tugisoze? Murakoze, sinabura gushimira mbere na mbere Radio Maria Rwanda kuko izi nyigisho dutanga zigera ku bantu benshi twifashije nyine iryo jwi rya Kiliziya ariko rinyura kuri Radio Maria Rwanda. Ikindi kandi nkuko nabyo bivuze turi hafi kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe Abatutsi. Ni iyo myaka si mike ariko nanone si myinshi. Icyo dusaba rero abanyarwanda nuko ni igihe cyo gusubiza amaso inyuma tukareba urugendo tumaze gukora, bityo ntihakagire ikidukoma imbere, tukore ku buryo rwose bizatubera umwanya wo kongera gushimangira bwa bumwe n'ubwiyunge n'ubudaheranwa, umwanya wo gushimangira ubuvandimwe. Murabizi ko Kiliziya Gatolika igiye kwinjira muri yubire z'impurirane ebyiri, yaba imyaka 2025 isi ironse umukiza n'umucunguzi, n'imyaka 125 ivanjiri igeze mu Rwanda. Ni rero bizadufasha kugira ngo rwose twibuke ariko twinyubaka kandi twubaka ubukristu bwacu. Murakoze. Murakoze cyane. Bavandimwe, mwari muteze amatwi Radio Maria Rwanda, turashimiye aka kanya mwaduhaye kandi tubifuriza gukomeza igisibo cyiza. Mwari kumwe na Twahirwa Jean, umukozi wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya Diyosezi ya Nyundo.